Nigeria muri Afrika ni kimwe mu bihugu bize imbere cyane mu by'ubukungu gikesha na cyahanine imitungo karema ni hambaye gifite ariko ntabwo kibuze nanone kimwe n'ahandi hose kuri uyu mugabane kubarizwa mu Rwanda b'ubukene bukabije cyane nacyo kujanisha rinini n'ubundi nk'ahandi imwe mu mpamvu nyamukuru ikabaruswa ya karande kuva hejuru ibukuru mu nzego nkuru za leta na president ubwe ariwe mujura mukuru sahura byinshi kurusha abandi kugeza hasi hashoboka uciye mu gisirikare na guverinoma muri rusange ibyo niko byagiye bigenda mu bihe by'ubutegetsi bwinshi bwagiye busimburanwa muri iki gihugu so umwe hariko kuri Nigeria biri n'ahandi henshi uretse no muri Afrika no ku yindi migabane nari narivurije ahantu henshi cyane ariko byari byaranze nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Everlife bambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ngwe prostate n'imiti mwabyiyumviye Nivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquid hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri Everlife icyizere cy'ubuzima nyamara mu 1998 aho muri Nigeria hari umunya Nigeria kazi umwe we hariye warufitiye imizigo agerageza kuva mu gihugu yerekeza mu mahanga igizwe n'amavalize ya 38 yose apakiye inoti z'amadolari nshya ni menshi cyane mu noti zayo z'ijana mu madolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta n'umwe washoboraga kwemera ahubwo ko hari uwabatunze angana atyo ku giti cye muri icyo gihugu uwo ntawe undi yari umunyanigeria kazi ya Mariama Abacha umugore w'uwo wari perezida w'icyo gihugu General Sani Abacha nawe wari umaze gupfira mu maboko y'abagore b'indaya n'inshorekeze yarimo yeshemisha nabo urupfu rukamucakiriraho bamwe icyo gihe baragize bati n'izo ndaya ze zakoranye n'intasi ahabwa amarozi umugore we Mariam Abacha yageze ku kibuga cy'indege yiyoberanije ariko mu cyoba cyinshi cyuko yatinyaga ko hari uwamuvumbura akamumenya cyane ko nk'umugore wa perezida wari kimenya bose atengetse cyane mu gihugu mu gihe cy'imyaka itanu yari amaze ategeka Niger ya nyuma yo guhereka ubutegetsi bwariho mu 1993 Mariam na ubwe birumvikana ko yarazwe na bose mu gihugu rero yaratitiraga ibyo uyu mubiri wose ariko nanone abasha kwihagararaho bikomeye yarakomeza mu mpungenge zose n'igihunga cyinshi abakozi ku kibuga cy'indege bahisemo kumusaka byihariye mu mizigo ye yose basanze ayo mavalize uko yageraga hafi muri 40 nta kindi kirimo apakijwe amadolari masa ubwo uretse uko gucakirira ku kibuga cy'indege umugore wari umaze gupfakara na wari magerageza gutondera umurundo w'amadolari angana atyo mu mahanga umugabo we muri iyo myaka itanu yamaze ari ku butegetsi muri Nigeria ari mu baprezida bazi imbere mu bacucuye ibihugu bategetse akayabo gusumba abandi bayivandira mu isanduku ya leta nk'aho araye bwete igihe kimwe muri Nigeria mu bihe by'ubutegetsi bwa General Sani Abacha amafaranga yapakirwaga mu makamyo mu buryo bugaragara akavanwa muri banki nkuru y'igihugu yerekezwe iwe mu rugo byari bimworoheye cyane kwitwarira yashaka yose mu mari y'igihugu ntabwo ari we wenyine cyangwa se ngo bibe by'Abanyafurika gusa nanone abategetsi benshi mwese byagaragajwe mu byegeranyo bitandukanye ku mitungo yabo barasahura bakanyereza akayabo gahambaye hatitawe ku magambo bahoramo babwira abandi bose mu gihugu kwirinda ruswa bisa no kubibabuza abo bategetsi akaba aribo bonyine basigarana uburenganzira bwo kwitwarira yo bashaka yose mu mitungo y'igihugu baba barabihinduye neza neza nk'aho araye ibigo byabo bwete by'ubucuruzi nyamara uko byagenda kose ko ari we wese hari ingano y'amafaranga na president wari we wese kuva mu Burayi Amerika na Afrika cyangwa ahandi kubonaho yayabika naho yahisha ibyari byo bihinduka ahubwo ibihambaye cyane kugeraho kurusha kuyahindura yakayatwara ku ngano yose ashaka byo bimworohera cyane nko kuvuza inoni gusa mu gihe akiri ku butegetsi byarangiye nk'uyu General Sani Abacha ayo yasahuraga igihugu cya Nigeria yategekaga kimwe n'abandi bamwe na bamwe birangira we bitamugendekeye neza ariko igice kinini yari yararangije kuyageza muri banki mu Busuwisi ndetse n'ahandi nyamara nyine yari nzapfa atarabasha gusohora yose ayo yari yaranyereje muri Nigeria ngo yageze mu mahanga umugore we abari gufata inshingano zo kugerageza kuyarundaniriza hamwe atyo ayo yari asigaye ngo yerekezeyo ariko biramunanira aravumburwa atabwa muri yombi yaranayamburwa mu gikuba cyahise gicika muri Nigeria n'ahandi hose mwese
rero muri rusange kuko amafaranga hatitawe no kuri nyirayo n'esoko yayo ahora ari amafaranga n'agaciro kayo gashengerwa mu mibare gusa nta kindi abategetse nabo basahura menshi cyane ku buryo hagiye hahembwe ibigo nabyo byinshi byibanga rinasumba ahubwo rimwe na rimwe ryo gutasi bwa benshi bigomba kuyababyekira n'uko yahisha nabyo bikabyeshyorerwaho make ariko nyine natubutse ku buryo babasha kubikora neza cyane kandi bikagerwaho kuri buri mutegetsi wese ubahaye ikiraka cyo kumufasha guheshe byasahura igihugu ategeka byose bikorwa mu kitwa shadow economy nk'ubukungu n'icungamutungo byo bwira ubuhambaye mu buryo buheshe si yose kubandi bose basigaye batabubarizwamo abatangizo services zifasha abategetse gusahura ibihugu byabo no guhisha kure cyane ayo mafaranga yose badashobora gukomeza gutikirira iwabo mu mazu cyangwa kujyana kuri konti muri banki zisanzwe buri wese yakwibaza icyo gihe aho bayavanye mu gihe gito gusa ibyo bikimenyekana bamwe bashobora guhita bagezwa mu nkiko abandi bakavanwa ku butegetsi mu gihe baba batarabuvaho ibyo birerenerwa cyane rero bagomba kuyahisha kure akazi ka shadow economy ni uguhisha kure cyane amafaranga byitwa ko yanduye kuko anaboneka muri ruswa ubusahuzi nk'ubwo ndetse n'ibindi yawe ahubwo n'ubucuruzi bw'intwaro n'ibyo byabwenge uyatunga ku ngano nene cyane ntabwo abashobora kugaragaza aho yayavanye n'icungamutungo ry'ibanga rihambaye ubu ripima nibura trillion 11 na miliyari 300 zose z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri konti z'ibanga bita offshore accounts icyakorwa cyose uretse ababika ayo mafaranga nabo bategetse baba bari banyirayo barayasahuye ibihugu bategeka nawe ndi wagira icyo bitangarizwaho na kimwe bikarindirwa umutekano uhambaye ubwabyo kuko ari nede ryo banga nyine rihindurwa igicuruzwa hagati yaba atari serivisi za banki nk'ibisanzwe abayobozi bakuru ndetse n'abami b'ubu buryo buhambaye bwo guhisha amafaranga nk'aya shadow economy ni ibigo bita offshore providers cyangwa offshore service providers byo ni ibigo by'icungamutungo biriho bifatika kandi bizwi bigira abakozi babyo n'abanyamategeko cyangwa abanyamabanga n'abashinzwe ubukungu n'icungamutungo nyine nyamara akazi bikora kabara kuko iyo bya burundo bahisha kure cyane amafaranga yose aboneka mu buryo butubahiriza amategeko uhereye kuri aya bategeka ibihugu babisahura hirya no hino mwese nibo bakliyan babyo biyemena kimwe n'abandi mu nzego nkuru za leta z'ibihugu hirya no hino mwese n'abasirikare bakuru muri ibyo bikorwa offshore providers zishingira abo zifasha guhisha amafaranga ibindi bigo by'ubucuruzi byabaringa mu by'ukuri bikaba biraho ku mazina n'impapuro gusa kandi byaranditswe nyine mu mategeko y'ibihugu bitandukanye hirya no hino mwese nka business n'ibigo by'ubucuruzi cyangwa si ibindi bikorwa bitandukanye ibyo bakabyita shell companies n'ibigo bashobora guhuza n'ibindi nk'ibigega cyangwa n'indi miryango banyuza amayo mafaranga kandi byose ari ibigo bitagira ikindi bikora na kimwe mu by'ukuri bisa n'ibitabaho ari baringa amafaranga rero babikira abo bategetse akanyanyagizwa ku cyetwe imitungo y'ibyo bigo babahimbira biketwa ko ari ayabyo abo bayahisha barimo abategetse baba barayasahuye ibihugu bategeka aribo banyirabyo byose mwibanga n'ubundi rihambaye nibanga ariko kandi icyo cyose ryo toterwa nanone bikomeye kuko iyo ari inzira n'amayeri azwi na bose hakaba hari abandi nabo inyuma badasinzira bahora bakora amaperereza akomeye cyane bahiga ayo mafaranga agerezwa n'abategetse hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi umukwa 10/2021 ibanga rya benshi muri bo ryagiye ku karubanda muri raporo rutura y'iperereza mpuzamahanga ry'abanyamakuru yeswe Pandora Papers miliyoni 12 zose z'inyandiko babashije gukusaniriza hamwe zihuza abategetsi n'abanyapolitiki n'imitungo bagiye bangereza mu bihugu byabo abandi nabo barayabonye ahubwo mu buryo bukurikije amategeko ariko bagahitamo kuyapakira yose abayavana mu bihugu byabo abikwa ahandi mu mahanga mwibanga nk'iryo bagambiriye kuyakwepesha imisoro iri hejuru mu bihugu byabo aho rero nibo bategetse ibyo byose bya politiki zijyanye n'imisoro babihindura ariko bakareka akabari abandi bose biremerera bo ayabo bakayavana mu bihugu byabo bakagambirira kuyanyanyagiza muri ibyo bigo by'abaringa na business zitabaho hanyuma akaba yazengurutswa atyo asubizwa rimwe na rimwe no muri banki zisanzwe akabagarukira byetwa ko atacyanduye nk'ayabonetse mu kurenga ku mategeko ayariyo yose ubwo bakaba bayakesheje akeye yerade akaba ari ibyo bita niyeza ndonke kwezi zo ndonke mbi benshi muri bo bakera muri ruswa no gusahura ibihugu bategeka Pandora Papers ni abategetse abanyapolitiki n'abandi mu nzego nkuru za leta z'ibihugu bitandukanye bagera muri 400 bose hirya no hino mwese yagaragaje ko bavanya akayabo katavugwa mu bihugu byabo bajya kuyahisha muri konti z'ibanga mu bindi bihugu bitandukanye by'amahanga abo barimo ba ministeri b'intebe bayobora za guverinoma mu bihugu byabo bamwe bari ku butegetsi cyangwa barabuvuyeho abandi ari abaperezida bakiri mu mirimo n'abandi bayivuyemo ndetse n'abandi banyapolitiki bakuru muri ibyo bihugu
mu migenzereze nk'iyo ngiyo ubonde kugira ngo hagira amafaranga yabo babika mu ibanga rikomeye byaba ntari kibazo cyari cyo cyose kibirimo mu gihe byaba ari no kurindira umutekano imari n'ubutunzi byabo ariko ikibazo nuko bikorwa mu ibanga nk'iryo rikwepa byinshi bidasobanuka ngo habemo n'umucyo uhagije kuva ku ngano nini cyane y'ayo mafaranga badashobora kugaragaza bibaho aho bayavana abari amafaranga menshi cyane rwose ku buryo niyo bakwiteraniriza ubwabo hamwe n'inshuti zabo n'imiryango yabo bose hamwe badashobora gukorera cyangwa ngo bazahembwe no mu bihe byose by'ubuzima bwabo ugasanga yo yose mu giperereza rya bikurikirana neza ara ya president umwe wenyine n'umuryango we nta kindi bihita biganisha mu busahuzi budasanzwe ubwo nyene kwa yavana mu isanduku ya leta ayahinduraye muri ryo banga ryeza ndonke karundura harabandi bategetse nabo babikora kuko baba bashaka gusibanganya ibimenyetso byose byabahuza na ruswa zihambaye nabo bakera cyangwa nandona aribo bakwepe imisoro gusa mu bihugu bategeka bagahitamo noneho gufunguza za konti zabo muri banki zo mu mahanga aho imisoro ibiri kwijanisha rito kuruta mu bihugu byabo aho birumvikana ko politiki zikakayizi zamura imisoro ubwabo aribo bazikomeza cyane iwabo bikaremereranye n'abandi bose basigaye ariko bo bikaba ari n'ibintu bitabareba kuko bibekira ibyabahandi bisoreshwa make ibyo byose ni ibintu bikorwamo ntambwe eshanu igihe cyose byabigo kabuhariwe mu kubahishyira amafaranga offshore providers bibanza guhitamo aho ayo mafaranga byayerekeza kenshi abari kuri konti za banki bakorana nazo usanga zibarizwa cyane cyane mu Busuwisi mu birwa bya Cayman muri Bahamas Panama na Luxembourg ndetse n'ahandi aho ni ahantu banki ziba zigendera ku mategeko yihariye cyane ashingira ku ibanga ridashobora kugeraho rigaruka na rimwe ku makuru areba imitungo n'amafaranga y'abaclients babo kunyereza amafaranga ayara ya leta agahindurwa ya president ubwe ministeri w'intebe cyangwa general runaka n'imiryango yabo mu bigo byinshi ni ibintu biba byoroshye cyane hanyuma rero nabikindi kibakomerera cyane rwose ni ukubonaho bayerekeza ku ngano nini cyane kandi mu ibanga rikomeye wabyumva mu buryo bworoheje ko bashobora no kuyacukurira bakareba iyo bayataba bakazajya bagenda bavana mayo bakeneye ntibizagira icyo bibatwara n'ubundi abandi bakayubakiraho ibikuta mu mazu cyangwa imitamenwa mu ngo iwabo bakicecekera byashoboka nabyo ariko ubwo ni uburyo gakondo cyane buceriritse budashobora kugera icyo bwatuma amazwi akindi gifatika mu buryo bwa business ndetse n'ikoreshwa ryayo mu buryo bworoshye mu gihe nta banki cyangwa se ibindi bigo ibyo aribyo byose by'imari n'icungamutungo bakorana nabyo ngo byabike binoroshye ihererekanya ryayo n'ubwishyu yakoreshwamo ntabwo bashobora nabo ubwabo kujya bapakira ibikapu by'amafaranga mu ndege n'imodokari bajya kugira ibyo bagura handi henshi ntabwo byakunda hakaba kandi n'ingano ntarengwa batakwemererwa kugira aho barengana mu noti z'amafaranga gutyo cyangwa nanone bigasaba kunyanyagizwa kuri konti z'abandi benshi baziranye nabo bagira ibyo babagurira ariko nabwo uko bakomeza kubishyiramo n'abandi hanze y'imiryango yabo niko ryabanga ko mitungo yabo ryaba rikomeza guhererekanywa muri benshi bikaba byanarangira rimwe na rimwe nabyo bimenyekanye benshi baba batunze amafaranga menshi cyane basahuye muri abo bategetsi ntabwo ari ibintu byaba bana byiza kunyereza amafaranga ya leta ajya gutikirwa mu ngo z'abategetsi n'iryo kosa General Sani Abacha yakoze ajye pfa ako kanya byose bihita bijya ku karubanda umugore we Mariam yahise yiyoberanya apakira amadolari yose yari akiri mu rugo mu mavalize agambirira kuyerekeza mu mahanga ariko acakirirwa ku kibuga cy'indege uwo muryango wari President General Abacha nyuma y'urupfu rwe n'amafaranga menshi cyane bari barabashije kwemurira mu Busuwisi muri ubwo buryo ariko andi menshi cyane yari akironze mu rugo rwabo muri iyo mitamenwa y'ibanga ayandi batangiye kuyevanaho banagura ibintu bihenze cyane bimwe bitagira n'umumaro wihariye kugeza ku mikofe n'impeta n'imitako kimwe n'ibindi byinshi bikoze muri zahabu na diama by'agaciro ka miliyoni nyinshi z'amadolari nyamara n'ubusahuzi bw'imari y'igihugu bwashyizwemo imibare mike bo bari bagiye kubihanirwa cyane byinshi bifatirwa bisubizwa mu isanduku ya leta ndetse ubwo mu gihe wari umuryango wari utakibarizwa ku butegetsi muri Nigeria n'umutekano wabo ubwawo wari mu mazi abira kugeza n'ubwo rimwe mu 2011 abantu bane bitwaje intwaro babagabyeho igitero mu rugo babasahura imitako n'ibindi bikoze muri ayo mabuye y'agaciro bihwana n'ibihumbi 125 by'amadolari ibyo byose ntabwo byari kubaho yaba barabashije kwikiza amafaranga yose President General Sani Abacha yari yarasahuye yaranyanyagijwe kuri konti z'ibanga abandi basahura barundaho cyangwa nanone yarabashije gutegura ibizakurikiraho nyuma y'ubutegetsi bwe ku buryo abazamusimbura badashobora kumukurikirana bene ayo mafaranga abategetsi benshi basahura yatikirira no mu nyubako zabo ubwabo mu bihe by'inkongi inzu yasakwa igihe icyo ari cyo cyose n'abapolisi bakayatunda bayahavana afatirwa n'imanza zigatangizwa ahubwo kubusahuze n'ibindi byinshi cyane ku imiryango yabo bategetsi nabo badashobora no kwezera nyine bizakurikiraho byose nyuma yo kuba batakibarizwa ku butegetsi mu bihugu byabo kuko nabyo ari ibintu bishyira bigashyika nta kabuza
niyo mpamvu bose cyangwa se benshi mu bategetse hirya no hino mwese nabo bakora igihe cyose bishoboka byose amafaranga yabo menshi cyane akavanwa mu bihugu byabo yoherezwa muri banki zo mu bindi bihugu byashyizeho n'amategeko akarishye yashyira ibanga rikomeye ku mitungo n'abakiriya babo n'ahandi bagomba gusoreshwa make cyane kurusha wabo n'ahandi iyo nayo ikaba ariyo ntambwe ya mbere mu rugendo rukomeye rw'ubusahuzi neza ndonke Intambwe ya kabiri ni kwaguhitamo ba offshore provider ikigo cy'ubunararibonye buhambaye muri uwo mukino na udasanzwe wa shadow economy aricyo bita shell company akaba ari nacyo kinyuzwamo ayo mafaranga yose yabasahura ayo bakira muri ruswa n'andi menshi cyane biketwa ko ari icyo kigo cy'abaringa ni ibigo biba biraho mu mazina gusa ntacyo bikora bimwe bitagira n'abakozi ahubwo cyangwa ibiro n'ibindi byari byo byose bikandikwa gusa nka business zikorera mu bihugu byoroha kubihimbamo nko muri Panama British Virgin Islands n'ahandi Nahantu haba harashyizweho amategeko akakaye cyane kubijyana n'ibanga bwite ku mitungo ku buryo nta ushobora kubaza icyo ari cyo cyose ku mwirondoro w'umuclient nyiri ikigo runaka cyangwa ibikorwa byacyo umutungo gifite ukungana n'ibindi byose byageraho bihurizwa na business nyirizina ubwo rero iperereza ryose ryakorwa icyo gihe ku mitungo nk'iyo rihera kukumenya ibyo bigo bwabyo za shell companies kuko ari nabyo buri gihe bigomba guherwaho na buri wese ugambiriye guhisha amafaranga ikure cyane aho uwo ari we wese atazigera amenya mu buryo bwa mworohera muri ya raporo twakomeje kugarukaho cyane cyangwa icyegeranyo cy'iperereza karundura rya Pandora Papers abategetsi benshi mwese byagaragajwe ko aribo bari banyiri byinshi muri ibyo bigo byabarenga byifashishwa mu guhisha imitungo yabo barimo nk'umwami wa Yorudaniya Abdallah wa kabiri Ben Ali Hussein mu gihe abaturage be muri icyo gihugu bakomeje igihe cyose kujya mu mihanda abasaba impinduka mu by'ubukungu abandi nabo bataka inzara n'ubushomeri bagaruka kuri ruswa ihambaye mu gihugu ndetse n'ibindi Umwami wabo we kuva mu 1995 kugeza mu 2017 yarahugiye kugukusanya miliyoni nyinshi cyane z'amadolari akerekezwa kuri konti z'ibigo 36 byabaringa mu bihugu bitandukanye hirya no hino mu ngese byemerezo konti z'ibanga ritamenwa na rimwe ku mitungo y'abaclient babo Hanyuma mweza ndonye rihambaye nk'iryo ndetse n'ibigo byabaringa ayo yose uyu mwami akajya yavana kuri zo konti ashorwa mu kugura imitungo karundura ifatika handi nk'inzu z'ibiciro bihanitse zose hamwe zigera muri 14 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu Bwongereza kugeza aho nabwo intambwe ya gatatu igoye cyane muri uko kunyereza imitungo ivanwa mu bihugu bategeka ikanyuzwa mu bigo byabaringa aho ahindukira none amafaranga meza bakoresha igihe cyari cyo cyose nta nkomye bitakitwa ko arayo basahura ibihugu bategeka iba ariyo kubona uwo bakwezera neza utanagira aho ahurizwa nabo haba mu masano cyangwa n'imiryango n'inshuti ngo azagire n'abamenya ko ibyo bigo byose bivanwa aho kuko ayoboka amafaranga ari ibyabo uwo aba ari nk'umushumbu bibaragiriye unabyeterirwa binanditse byose mu mazina ye ubwo akaba ari nkawe muyobozi mukuru w'izo share companies ntabwo ari perezida runaka cyangwa undi mutegetsi ugenda ngo mu byangombwa n'impapuro bikoreshwa bashinga ibigo nk'ibyashyireho izina rye aho rero kubona uwitererwa iyo mitungo misahurano yabo mu mahanga uwo akaba adashobora no kubyitwarira kuko ari nawe baba barabyanditseho kuko ngo abe yabihindure bigiye nk'uko biba bigaragazwa n'amategeko nabyo ni ibintu bigoye cyane uwo muri iryo cungamutungo ry'ibanga rihambaye cyane babiragiza byose niwe bita nomine Hanyuma bikagenda bite ngo hagire noneho umutegetsi wa kwandikisha ku mitungo aba yarisahuriye ukwetererwe nka nyeri ikigo rutura cy'iyo mari itubutse cyane hanyuma ubutatinyuka na rimwe kuyifatira ngo yihindure yawe kuko nabimwambure byose cyane ko biba byarakozwe mwebanga no kurenga ku mategeko yose mu buryo bwenshi uwo mutegetsi ukabubizi neza ko atanatinyuka kugukurikirana mu ruhame n'amategeko akwishyuza kuko ahubwo ariwe byakoraho mbere yawe yihamye byaha by'ubusahuzi Nomine cyangwa wa mushumba igihe cyose ni umuntu uhora agenzurirwa hafi cyane nawe yarakanzwe bidasanzwe na perezida cyangwa undi mutegetsi umurageze bijye muri ubwo buryo igihe cyose niyo yaba yicaye mu cyumba cya hotel ahantu runaka abashobora kubona bamwe mu ntasi n'abashinzwe umutekano wa perezida wamuragije mali ya muri bya bigo by'abaringa na konti z'ibanga ry'imitungo yabyo ku buryo nawe wabona neza ko wabiragiriye agenzurira hafi ubuzima bwe ndetse n'umuryango we aho yakire byagenerwa nabyo birumvikana ko biba birenze kure cyane andi mafaranga ubwe yakwigezaho akanyurwa akarekeraho naho ibyo kuba yakenesha kumutwara n'urutoboye rumwe rwonyine ngo kuko ari we byanditseho abyetererwa byose ibyo ntabyo yatinyuka gukora rwose no kwishoramo abari umukozi mu bandi yakira amabwiriza y'ibyo akoresha amafaranga perezida yisahuriye gusa nta kindi mu gihe nyamara mu mpapuro aba ari we bose nyiri iyo mari yose Abo banomine abategetse benshi bahitamo noneho kugira abashumba babo baragizwe mari bo byo basahura muri iryo banga bo bashyirwamo gutyo gusa kuba yakwibeshya akagira ibyo agerageza kunyereza cyangwa kubambura ngo kuko ari we byanditseho gusa kandi baba bararangije no kubemuhembera aho nawe ababizi neza anabyerekwa igihe cyose abifitiye gihamya nyayo ko byaba ari nko gusengera urupfu rwe ubwabyo bikaba ari ibintu bidashoboka
urugero rutangwa kuri iyo ngingo muri Pandora Papers ni inkuru kwa President Vladimir Putin nawe wabariweho shell companies bya bigo by'abaringa nabyo byahimbiwe za konti muri banki zarunzweho habarirwa muri za miliyari nyinshi z'amadolari nta na kimwe kimwanditseho byitwa ko ari by'abandi babashumba abirageza byose mwe banga rikomeye cyane ariko akaba ari nayo mafaranga akoreshwa nabwo hagurwa imitungo myinshi n'aba hafi cyane yabigakorwa mu mazina yabo nabwo ariko byose biva mu mafaranga ya Putin Nk'umwe mu bagore b'ibizongereza byemezwa ko bafitanye n'imibanire mu ibanga umurusiya Kaze Svetlana Krivonogek byagaragajwe ko ari we nyir'inzu y'amabengeza rwagati muri Monaco yaguzwe iyo nayo binyuze mu bwesho bwavuye kuri konti z'ibanga zanditse kuri kimwe muri ibyo bigo muri banki zo mu birwa bya Caraïbes wari we wese wanditse ku mpapuro z'ibyangombwa ko ari we nyirizo konti ari imitungo yaragijwe na President Putin yamutwara te n'igiceri kimwe cyonye na kimweba cyangwa ngo zatenyuke no kugambirira kumuceka ibyo yamurageje abihindura ibye ntabwo ari ibintu bishoboka ntaho yacekera n'umuryango we ngo President Putin abashakisha ababure ibyo aba yarabanje kubigaragarizwa neza ko bitagerwaho na wabizi neza ingendo ze zose naho yakwerekeza n'abagenzurirwa hafi aho abari ibyago bihambaye yabagiye kwishoramo mu gihe President agerageza kubihuguza watanatinda nanone kubikusaniriza hamwe akongera kubitunga mu busahuza akora nta nkomyi nabandi bategetsi bose nuko bigenda bamwe mu bene gihugu babo nibo bahindurwa haba baragirira imitungo y'ingezwa muri za share companies byakorana cyane ko banatekereza rwose kuyigarurira bitwaje uko kuba ari bo yanditseho ko ntambwe ya kane ku bategetse mu guhisha kuri cyane amafaranga menshi basahura no gufungura nyenezo konti z'ibanga ubwabyo zihozwa na bya bigo by'ibanga ubundi amafaranga yose basahura akaba ari byo bigo yatererwa nk'imitungo yabyo n'urugendo uwari we wese adashobora kugira habahuriza narwo ubwo baba bararangije no kubona baba nomine cyangwa abashumba babiragiza iyo ntabwo bari konti isanzwe n'imikorere rusange kuko ibe barizwa muri banki zishyiraho ibanga rihambaye kandi mu buryo bwemewe n'amategeko mu kuba nta makuru na make bashobora guhuwa yasabu ari we wese ku bakiriya babo n'ibyo babitsa muri izo banki n'icyo bacuruza nabo iryo banga akaba ari ryo beshyoreza abo bategetsi bose bafasha guhisha ibyo basahura ibihugu bategeka rero mu mikoranire n'izindi banki zisanzwe baba bafitanye amasezerano yagera cyane kugirwa n'indahira ahubwo ko abakozi b'izo banki zindi nabo badashobora kugira amakuru ayariyo yose babona kuri izo konti na bangirazo cyangwa nanone umubare w'amafaranga zibarizwaho bake gusa baba babyemerewe muri izo banki zindi z'imikorere isanzwe akaba aribo bashobora kubibonaho amakuru nabo badafite uburenganzira na buke bwo kugira aho batangariza abandi naho mu bijyanye n'ubwishyu muri icyo gihe bagira ibyo bagura muri ayo mafaranga bahisha batyo nabwo za offshore providers bya bigo bibahimbira shell companies zitererwa izo konti zibanga nibo nanone babigira mu rundi ruhare rwihariye mu ihererekanwa ry'amafaranga ku buryo byose bikorwa bikagerwaho mu ibanga aho ikibazo gihinduka noneho ngo nk'umutegetsi wasahuye ibyo byose mu ibanga atwendera mu mahanga habarizwe imikorere y'abanki nk'izo n'ibyo bigo by'abaringa byetererwa imitungo ye nabwo byose nta na kimwe kimwanditseho byitwa ibya wa mushumba nomine ubwo umutegetsi apfuye bigenda bite arabo bamuhishira amafaranga n'uyaragiye byitwa ko ari we nyirayo mu mategeko ntabwo bashobora guhita babyiye gukanira byose bakagabana amafaranga yose agahinduka yabo ntibigerwaho ahubwo hari n'igihe byaba birebire cyane kurushaho ngaho mu gihumbi 1998 ubwo General Sani Abacha yapfaga mu buryo butunguranye cyane twagarutseho umugore we Mariam Abacha nawe agahita yihutira kwihendura nk'umunenja yepfo kamasa agerageza gupakira amavalize agera muri 40 y'amadolari ngo ayerekeze nawe mu mahanga byaranze afatirwa ku kibuga cy'indege ariko harandi menshi cyane umugabo we General Sani Abacha yari yararangije kwambutsa yaragejeje muri izo banki zikorera mu Busuwisi ndetse n'ahandi mu mikorere ya shadow economy abizi neza ko nta n'umwe uzigera abasha kugaragaza ko ayo mamiliyari yose y'amadolari araye Nyamara Perezida Olusegun Obasanjo wamusimbuye ku butegetsi nawe yagaragaje ko yababajwe cyane n'ingano idasanzwe y'imari y'igihugu Abacha yari yarasahuye yatangije iperereza karundura rwose mpuzamahanga ryo guhegwa umutungo wose w'igihugu wari warahishwe hirya no hino mwese yahaye ibiraka abanyamategeko babongereza ngo babahigire buri dolari rimwe ryonyine ricyakiraho rihorizwa na General Abacha rigarurwe muri Nigeria Iryo ne iperereza ryarambye cyane rimara imyaka ariko byose birangira none arabarirwa muri za miliyari kuri konti z'ibanga yari yarafunguriwe nawe mu bigo bihimbano byetererwa n'abandi ubusurisi bwashyizweho igitutu gihambaye n'ubutegetsi bwa Nigeria ngo nabo bategeke banki zabo batitaye ku mategeko y'ibanga zemererwa kurenda abagarura amafaranga yose ya Nigeria General Abacha yasahuye Ibyo ni ibintu bikomeye cyane kandi binagoranye kuko byasabaga ko leta mu Busuwisi ari nayo ihindukira ikajya gushyira iterabwoba n'igitutu kuri banki zabo ari yirenze ku mategeko babasaba gutanga ayo mafaranga. Ni ibintu icyo gihe bigoye cyane birumvikana kuko leta ubwo ari nayo isabwa kwivuguruza iyerenga ku mategeko ishinzwe kurenda hagambiriwe gusa gusigasira iby'imibanire n'amahanga. Niba igomba gushyirwamo ubwumvikane bwinshi n'izo banki kurusha igitutu n'iterabwoba ku nyungu z'impande zose ikibazo kireba.
byarangiye ku ikubetero ari miliyoni 500 z'amadolari mu bihumbi 2006 bagaruriye Nigeria. Ayo yari igitonyanga gitogosa mu nyanja yandi menshi cyane General Abacha yasahuriyeyo. Bakomeje kugenda banoshaho make make babasubiza andi kugeza arasaga miliyari imwe mu madolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari bamaze gusubiza igihugu cya Nigeria mu bihumbi 2018. Aho bigasobanura nabwo ko nubwo byose bikorwa mu ibanga rihambaye cyane gutyo koko, nyamara buri perezida ugira ibyasahura ajya guhisha iyo mu mahanga atyo, nta kabuza nabwo mu gihe yava ku butegetsi uwamusimbura nawe yabigambiriye neza ibyo byose yabigaruza koko, ikaba wenda n'imwe mu mpamvu bamwe muri bo nabo bibijyana no kuva ku butegetsi batabikozwa bibaho, cyangwa se bakabanza nanone kwitegurira neza bihagije abo bazi neza ko nk'ibyo badashobora kuzabibakururiramo. Intambwe ya gatanu ari nayo ya nyuma mu rugendo ruhora kemwe cyo cyose kuva kera cyane kugeza n'ubu ngubu, abategetsi benshi bahitamo kunyuzamo umutungo basahura ibihugu byabo no gukora ku buryo ryabangarirendwa koko igihe cyose ibintu bigatoza neza, nta kimenyetso na kimwe cyasigara gishobora gutuma hagira n'utekereza bibaho ko ibyo nabo bashobora kubyishoramo gusibanganya ibimenyetso. Bamwe muri abo bategetsi abaperezida basahuye byinshi uko cyangwa se n'abandi bategetse mu bihugu byabo bakahavana imitungo yabo bayerekeza muri za banki z'imikorere y'ibanga uko nguko mu buryo bwo gukwepa n'imisoro ubwabo baba barashyize hejuru cyane mu bihugu byabo, ntacyo bakora ngo igabanywe andi mafaranga bamwe akaba nayo baba barakereye muri ruswa ku masoko magari y'imirimo ya Leta menshi cyane kurusha ibyo byanatekerezwaho ko bashobora gutunga ubwabo bibaho. Hari ubwo bamwe muri abo nyuma yo kuyobya uburari nk'uko nguko usanga ari nabo batangiza ubwangurambaga buremereye cyane bashyiraho n'amategeko akarishye ku banyereza imisoro cyangwa abagirana andi mafaranga ya Leta abanyereza, yewe n'iyatarenzwe umupaka nk'uko bo babikora, baba bagaragaza igihe cyose mu magambo yabo ko ari ibintu ngo byangiza ubukungu bw'igihugu mu buryo budasanzwe, nyamara ibyo byose nta n'umwe babikora ku kigero cyabo. Byaba rero nk'abajura bakuru bashinzwe guhiga abandi bajura bato bato b'amayeri make munsi yabo, ibyo kuba hari abandi batagira aho bahurizwa n'amafaranga ya Leta bashobora kwifunguriza nabo konti zabo zibanga uko nguko mu mahanga bakabagaragariza ko atari ibyo kwihanganirwa bibaho, nyamara bo bafite zibarirwa mu binyacumi bagenzurirwa n'abandi. Gutunga urutoki abandi igihe cyose n'imigenzereze y'ibanze gutandukaniriza kure n'ufite byashinjwa bigaragaza ko icyo gihe udashobora kubibarizwamo bibaho. Urugero aho ngaho ruheruka kugarukwaho rutangaza benshi muri Pandora Papers y'ibyo wabibarijwemo atyo neza neza ni Uhuru Kenyatta wahoze ategeka Kenya, yagaragaye ashishikaye cyane mu byakwetwa nk'umusire ndetse n'umukwabu karundura wo guhega abanyakenya baba barahembye bigo na konti zibanga mu mahanga mu bakozi ba Leta na guverinoma yo muri Kenya, igihe cyose akagaragaza ko ibyo ngibyo ari ikintu kibi cyane cyane agusha ahubwo ubukungu bw'igihugu hasi buba busa n'ubusahurwa muri uko gukorera amafaranga muri Kenya ariko ajya kubikwa ahandi mu mahanga no mwibanga akaba ari naho asoresherezwa, ngo ni nko gusenya buhoro buhoro isoko ndetse n'uruganda kugeza umusaruro n'ubucuruzi bitagishobora kubaho mu gihugu. Wabyumvaga wese yakiraga neza ko bwa birwanya atyo Uhuru Kenyatta we rwose yari imigenzereze isuzuguritse kandi y'ububandi adashobora kubarizwamo, nyamara aho byari kuyo byo burari gusa nyene kuko nawe byagaragajwe ko yafetiye ibigo by'abaringa mu mahanga bihuzwa na konti zibanga zirenga 11 by'imari isaga amadolari miliyoni 30 yagiye anyanyagizwa mu mazina yabo mu miryango ye. Shadow economy mu mafaranga menshi cyane mwese nicunga mutungo karundura ry'ubwiru harenyuzwamo amafaranga menshi cyane bamwe mu bategeka ibihugu basahura mu nzira imwe ihora cyamwe n'iyabandi bose bakira amafaranga menshi mu buryo bunyuranije n'amategeko barimo n'amabandi ruharwa mu bucuruzi bw'ibitemberwa byose kuva kuri za magendo mpuzamahanga barushe mbose abamakuru y'ikoranabuhanga abacuruza abantu imbunda n'ibyo byabwenge abanyapolitiki batandukanye n'abandi bakuru mu nzego za Leta aba generale mu gisirikare nabo bashobora kubarizwa muri business zireme zitakwemerwa mu mategeko mu buryo busesuye, abandi menshi cyane bakira muri ruswa ubwo busahuze no gukwepa imisoro mu bihugu byabo, bose kimwe niyo nzira babiceshamo mu ntambwe zihera ku gukorana n'inzobere muri ibyo bigo beta offshore service providers babahimbiriye bigo by'abaringa shell companies bihuzwa n'izo konti zibanga offshore accounts zifungurwa muri banki zizwi zikora nazo mu buryo bwemewe rwose, ariko nanone zo mu bihugu bitari byinshi cyane byemewe amategeko akakaye nk'uko nguko kwibanga bwete ku mitungo abo nabo baba barabyiyemeje bikababera business handitse mu guhishira abiba bose abasahura ndetse n'abikungahaza mu buryo burenga ku mategeko yose mu bihugu byabo bakayabazanira muri ibyo bihugu bakayakira mwibanga nabo barinda ubundi nabo bakajya babasoresha abana bahaho make muri ibyo byose babaragiza. Ni nayo mpamvu uzasanga ababigenza uko mu bategetse hose mwese uzumva ari nka president w'igihugu cyari cyo cyose ariko ubutunze bwe nk'ubwa kabuvana iyo bigwa yerekeza amafaranga yose mu buso
polisi muri Panama mu birwa bya Cayman ndetse n'ahandi hatari na henshi cyane ahubwo bajya guhesha kure cyane ibyo bigarurira basahura ibihugu byabo cyangwa se bakwepa n'imisoro ndetse n'ibindi ugasanga ari ahantu hamwe igihe cyose kuko atari amategeko n'ibanga byashoboka henshi birimo nyina amabanga ubwiru ubutasi n'iterabwoba rihambaye kuba biragezwa nabo kuko nta na hamwe amazina yabo bategetse agomba guhorizwa nabyo cyangwa kenshi na yabo mu miryango yabo bagashaka abandi babishyiramo mu kizere bagomba kubagirira no ku ngufu bibaye ngombwa benshi muri abo bategetse rero nabo bikabagendekera neza cyane rwose ariko nyene kurangara gato kuri bo no guhinduka kw'ibintu mu bihugu byabo mu buryo badafiteho ubugenzuzi ubwari bwo bwose rimwe na rimwe birangira bivuyemo n'igikoba kidasanzwe ngo sanga perezida w'igihugu cya mbere gikeneye mwese ari umwe mu baherwe ba mbere nanone mwese utonza amazuna za quartier zose mu mirwa mikuru y'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ndetse n'ahandi ari umufatanyabikorwa w'imena n'umunyamigabane w'ibigo mpuzamahanga by'ubucuruzi hagushakira kuri iyo bigenze gutyo n'amafaranga menshi cyane adashobora gutunga vana mu bucuruzi bwe bwemewe n'amategeko cyangwa imishahari yariyo yose yabahembwa nka president naye bayasahuye igihugu ategeka nta handi yayavana niyo yakwifatanya ahubwo nabo yabaziranye nabo bose n'abafitanye nabo amasano mu miryango no mu gihe cy'imyaka ijana ahubwo yakazi kabo na business zose bakora amafaranga nkayo niyo sanga aba president benshi b'ibihugu binakenye cyane batunze ubwabo bonyene. iFix Technology Limited. Turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika. Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 21. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts. Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe, inama cyangwa ibindi birori bitandukanye? Gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe? Muri Inzozi Park Bar Restaurant tubakira n'ubwuzu. Muri Inzozi Park kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka decoration, sumerisation kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe, inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Tunatanga serivisi ya food catering ahariho hose. Izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi. Inzozi Park dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Meres. Inzozi Park. Duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 932. Nari narivurije ahantu henshi cyane ariko byari byaranze. Nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Everlife, bampaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite. Nari ndwaye prostate n'ibindi. Mwabyiyumviye ni vuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri Everlife, icyizere cy'ubuzima.